Nitwa Mugisha Ernest. Nitwa Mugisha Ernest. Ernest. Kare. Aga utubira biraboneka uri kuri ibintu bigacamo nta kibazo. Rwana cyane. Nduzuye. Namwumvise cyane yitwa Mugisha Ernest ni umwana wa Kalisa Ernest. Abantu benshi bazi nka Makuta cyangwa se Samusure. Niwe twazi nanga mu kiganiro tujye kuganira. Inyana yari ibyaye. Inyana ni yamwe. Ubwo mweru ni? Mweru ni njye. Oya. Kandi inyana ni yamwe. Ubwo mweru ni papa we Samusure. Njye ndi inyana. Uri inyana. Ese urandi inyana ra? Ikimasa se? Ikimasa. Cy'umushyushye. Ese buriya nta kuntu bari kujya bavuga. Nyine igihe yari umuhungu akavuga ngo ikimasa ni icyamweru. Ikimasa ni icyamweru. Yahora umukobwa bakabona akavuga inyana ni yamweru. Afazari mbaye inyana kandi ndi umuhungu. Ok, Mugi. Ubwo uri umwana wa Kalisa Ernest nande? Na Mumurezi Animal. Mumurezi Animal. Harya barasezeranye nk'umugore n'umugabo cyangwa ni kwa kundi natwe? Kwa kundi kwaje? Nabyita se nko kuri mpanumve. Ado je usetsa nkaso? Oya. Ni kuri mpanumve nyine. Ariko arakwemera nk'umwana nta kibazo. Cyane nta mutima mu. Imana imuhe umugisha. So Mugisha Ernest yavutse ryari avukira he? Yavutse tariki 25 ukwezi kwa 10. Yavukiye umurenge wa Kigarama muri Kicukiro. Kicukiro muri Kigarama. Muhe mwaka? Urasi nabyo ni ngombwa. Aya sari uri umukobwa, abakobwa batinya kuvuga bati nimvuga nkabura umugabo biragenda bite? 2002. 2002. Uri insore, uri n'insore sore. Uri ingimbi. Uba ngo ufite imyaka 21. Atwakira warongora. Abakobwa badukurikiye rwose bamenye ko Samusure afite umuhungu warongora. Cyane. Mugi mpamvu nagutumije kugira ngo tuganire. First of all nabonye ufite impano ihambaye. Nawe nawe uzi kuvuga amahamba y'inka. Turaza kugira tuganire ku mpano yawe. Ariko reka tuganire ku mibereho yawe n'umuryango wawe. Ubu ngubu ndabanza nkubaze Mugisha Ernest yarize. Nawe yarize agarukiye mu wakangahe abaye hati? Mugisha yarize. Ariko ntabwo yize menshi cyane. Yize amashuri 7. Nashyizeho materineri. Ni 8, ni 8. Yego gakemwa kabiri. Bivuze kuzi gusoma n'icyongereza uragerageza mo gake yandagerageza. So Mugisha Ernest uvuka uvutswa kwa mwa of course birumvikana. Ukimara kuvuka icyo gihe bahise bakwereka papa wawe cyangwa hari ukuntu uvuka bakagurisha papa wawe ukazabikaza ngombwa ko umwibariza wowe tuma papa ari byagenze icyo gihe. Njye namenye ubwenge papa muzika hari tuziranye gusa nyine amakuru nabanje naje kumva nyuma ni uko haje kubanza kubaho nyine kuvuga ati si uwanjye ariko nije Samusure yabanje gukwihakana nyine akaza kukwemera. Yabanje kugira igihunga ariko yabikoze atarambona. Yego ya. Yabikoze atarambona kuko akimenya ko mama yabyaye yabisacaho. Arahakana neza aratsemba ariko akinkubita amaso yahise ajya no gusaba imbabazi ku murenge. Niyo makuru mfite. Yahise asaba imbabazi nyine arapfukama imbere ya mukecuru umuryango wese arasaba imbabazi ati habayeho kutamenya. Wawe reka tumushimire. Burya bijya nko kubagaba ku ntumwa bafate sarakakazi njyewe wahagiye njye nyine. Ariko kuba yaragize ubutwara akakwemera nakeka nawe aramushimuka namubabarira. Nari umwana ntabwo nageze mbitinda. Cya mbere ni uko namenye ubwenge amfasha anyitayeho nta kibazo dufite. Ngaho rero kuva kugeza uyu munsi 2023 hari amakuru atari meza kuri papa wawe turaza kuyaganiraho. Manza umbwire inzira kubaho kwawe kumwe na mama wawe na Kalisa Ernest Samusure uko mwari mubayeho kuba kenaga ibikoresho byishyura gufasha gaca kugira muri make nk'imota nk'itatu umbwire inzira yawe y'ukubaho kwawe mu myigire ndetse n'imyambarire n'imirire. Mbo nakunze kuba kwa mukecuru byara mama niho nakunze kuba cyane nyine cyane. Atuye i Kigali? Yari atuye i Kigali ariko yaje kujya i Rwamagana aho bita Nyagasambu. Rero twarabanye ibijyanye n'ishuri nyine kuza kureba imyigire yanjye ku ishuri kumenya uko bihagaze nyine mama yanjye wabyitaga ariko ibikoresho byose papa wabimaga. Ibikoresho papa yarabimenyaga mama nawe akamenya uko imyigire iri kugenda ku ishuri. Aho kubaho niberaga kwa mama bambeye kwa mukecuru nyine ubyara mama. Ariko byaje kugera aho nyine nawe aza hano i Kigali. Aje i Kigali yaraje kuba ku mukobwa we
mpita njya kuba kwa mukecuru bya papa yego hano kimironko narahabaye naho niga mbayo narahabaye hafa amezi atatu igihembwe kimwe nyigaga kimisangi ari muri ntuze kigarama umva mvuye kimironko ubwo rero nabaye ukwezi kumwe mbona bitazavamo amatike nabonaga ringaru mukecuru nza kumenya ko nanone yasubiye kwibana ariko ntago yahise asubira aho ngaho nyine mu ntara yarari kuba ari mu miduha muri Nyamirambo nasubiyeyo rero turabana n'ubundi buzima burakomeza ibijyanye n'amashuri papa akomeza kubimenya hagati ariko nahaje kubamo kantu k'uburwayi bwawe kuri wowe ako bwarakize ubu ngubu bwarakize bwabaye hafi amezi ageze umunani dore ko ari nk'umwaka avuye akora cyane ubwo rero kurwara igihe nari ndimo ubwo nari nkigaga nyine nari ngeze mu mwaka wa mbere segonderi ngeze mu wa kabiri rero ndiga ngezemo hagati ubwo umusaza byagenze kuriya abaragiye negereye mama ati nta bushobozi mfite nta mafaranga mfite nuko nyine nsanga nta yindi nzira yindi uretse kuba mbisezeye nkashaka icyo gukora naho nakikirije amashuri nyine papa amaze kugenda amaze kugenda nyine ejo najya muri Mozambique amajije kugenda naragiye ndikodeshereza ndibana hafi amezi atatu nza kugira inshuti nyine ntabwo habaho nta nshuti nza kugira inshuti turabana tubana hafi ukwezi nahise mbona akazi hano Kibagabaga ba ngombwa ko nza kugakora mpaba naraje ndakora nyine nahakoze amezi abiri nakoze amezi abiri ntabwo ari ngombwa kubihisha nakoraga nyine ahantu muri aparitoma nabikaga oya aparitomizi zicumikamo abantu nabaga mfitemo imfunguzo zaho nyine ariko nanahaba sese ugushaka amafaranga fa kubera abonekaga cyane nari mfite imfunguzo zaho bahashaka icyumba nkafungura nkabereka abashinzwe gukora bakabikora nyine bakabitunganya ubwo rero amezi abiri amaze gushira ntago nahagumye byabaye ngombwa ko ntaha nyine kubera ko byarangiye iyo nzu nyine barayigurishije iza guturamo abantu bayibamo bya burundu mpita ntaha rero nsubiyeyo ubuzima burongera buragora cyane kuko nahise njya kubana n'uwo mutipe n'ubundi n'ubu niwe tukiri kumwe ubuzima nyine bwaragoranye byatari uwo mutipe akora muri salo nkajya mbyuka nkajya gushaka uturaka twato na hato ariko hagataka nkaba nari mfite umumeri wamfasha gutuye muri Zambia yego ni inshuti ya papa yabo yambaga ashaka kumenya uko amakuru yanjye meze tisemeze ute bashiki bawe bameze bate mbese yadukurikiranaga hafi cyane ntabwo yatumaga nyine turwara ngo turembe niko nabivuga yego ubwo rero naje kubona bitavamo ndavuga nti ariko reka nanjye kwiga ibintu bya salo naragiye umuhungu aranyigisha ubu maze kubimenya ubu ndi umukwe wa filime uri kimyozi sarohira byatashye uru ruhanga rwanjye warupye bicanyura neza ukanshoboye rwose ubu nsigaye ndi kimyozi rero ko nise izina nyine wa mujama ubu ndi wa mujama ari wa muniga nawe witwa mujama ahantu musara bya busitari ahantu nkorera nyine muri izo karitsiye bazi ko ari kwa wa mujama ubu koro ari kaka cyane rwose ubu bati twibye kuba mujama ni wowe gusa neza ndi umuremyi okay congratulations kabisa kuba arabuze ati ubuzima burahindutse n'amabuye yo kwiruka mu bigisambo kangerageze ntibigakuga cyane nk'ubu ukaba umeze neza ukwishyura inzozi z'ubintu wishyuruka rya nkaho cyane rwose nta mutima mubi dore nageze aho witegeye ku bushobozi bwawe usa uri umusore shakira ngaho soma n'ubwo gafanta dukomeze ndakwemeye cyane uravuze uti nakikirije amashuri papa wanjye makuta cyangwa se Kalisa Ernest Kalisa Musure inshuti yanjye buriya iso ntacyo dupfa twakubonanye kenshi twakorana kenshi agiye muri Mozambique nibwo nakikirije amasomo ajya muri Mozambique naraganiriye yakubwiye ko agiye mu biki kigiye muganira nyine byabimeze bite mbo nyine ntago yeruye ngo ambwire cyane ariko yarambwiye ati ubuzima burahinduka isi irikaraga ubu nyine nangira nkaraza aho ngiye nibigenda neza nzakubwira hari utubazo tumwe na duke mfite hano ngaha
bibaye ngombwa rero ko mba ngiye ni iby'igihe gitoye uya giye ambira ka rukwezi kumwe nyine nanyo ngiye kukodesha inzu kubicera ibike nari mfite nakodesheje amezi abiri mvuga ngo azahitaza ubwo rero ko twakomeje kuvugana kuri WhatsApp nyine yambiraga ko bitari kugenda neza ambira ati shakishure ukuntu wakwishyura inzu bagacisha maka namfasha gake gake yanyine ku bushobozi bw'icyabone yagezeyo rero mu Mozambique komeza kugufasha urundi akambira ati byanze yese yagusa yarambiye nyine nta kinegeza mpisha okay papa wawe urabona sindagera ubwo yerura gashyira kuri kabuga kuri kamera sindahagera turaza kwagera nyuma ari muri Mozambique yavuze ko nako yavuze ko nange twandakuranye ikiganiro nabimbwira yamaze umwanya munini nakivuga tese ndaza kuri kamera guta umustari uvuge ngo byanze njyaga kubwiraga kugira ati byarakubiye mwana wanjye ati umbwira ukuntu nyine akubwiraga ataraza kuri kamera mbo kubijyanye ni naki iki kibazo afite ntago yegeraga yeru yangambwira we yarambwiraga ati mfite ikibazo kinkomereye cyane cyane nkeneye inama ariko ngiye nari aho ati si inama namugira ni iyi ndamubwira ati se wakimbwiye basi ti oya umbwiye ko nta nama wangira reka mbe mbiretse nzakubwira igihe nikigera nyine we yakomezaga kumbwira ati mugisha mfite ikibazo ati wowe ndashaka kuzaba mbese yabwiraga nk'aho ari kundaga ahubwo nshaka kuzaba umuntu w'umugabo uzamenye bashiki bawe ariko agacisha amakantu k'akanyabugabo ati bimeze neza nta kibazo ejo ni heza nuko yakundaga kumbwira mbese iyo yumvaga ko agiye kujya kure yahitaga yigarura nyine akankomeza umutima hari akantu uri kuzamo k'abashiki bawe nabo bose ufite abashiki bawe nabo bo kuba samusore ngo bangahe turi abana batanu nyine abashiki banjye ni bane bose nabi ukaba ubyita ngo mpano wumvaho usuzugura ikibazo nyine mpamvu wenda nabyise uko ntabwo duhuje ababyeyi ntabwo muje ni wowe umubyeyi umwe ni wowe umwana we wenyine kuri mama n'inge ngenyine okay nangiza ngo bose nawe ukavuga ngo mpano wumve oya bose ntabwo ari aba mama nyine akakubwira gutya ati ngira inama mbese tugasa nk'ababigiyemo ariko yagera ku ngingo nyamukuru ugahita yigarura ati hoya nako ibintu bimeze neza ejo ni heza ntukagire ikibazo kure amaboko mu mufuka uko nanjye nkahita numva ko bitameze neza byanze bikunze none se mujye aho ngaho kubwira ati wenda mfite ikibazo nkeneye inama runaka zawe gutya wajya kubwira mama bakamubwira ati nyamara papa biramukomereye ati bimeze ukuntu mbo rero mama afite akantu niba nakita nk'akadefo sinzi mama nyine iyo mubwiye ku bintu bya papa ati papa afite akabazo ni umustari nta kibazo yagira ubwo rero ibyo ntabwo nigeraga mbimubwira kuko na mbere hose we namubwiraga ati mama nkeneye akangaka ati bwira papa wawe namubwira ati yambwiye ko nta kintu ariwe rwose urumva ngewe naba mfite iki niba umustari nkuru yagiye yabuze ikintu ubwo rero nanze kwirirwa ntabyo namubwiye abyumvishe ejo bundi bicaracara ku maradiyo nyine yambwiye ati ko wabimpishe yambwiye ati nabonaga atari ngombwa kubikubwira nabonye hari ikiganiro ukoze kwa cita ndakeka hari cyitane inshuti cyane ya papa wawe cyitane umwana mwiza ntari birya buriya yabana sabine inshuti ye nawe ntacyo atwaye ni umugabo w'intangarugero mu banyamakuru tumufatireho icyitegererezo bamwe bari umuntu abe kijya kubwira ngo afite ikibazo wagerageza kuganiriza nkaba cita mwaganiye mbere yacu kabwira uti papa akambwira ngo afite ikibazo mwamuvugisha mbo cita burya cyagiye tumara gukorana ikiganiro fone baje kuyiba yawe bayibye nimero zose zari ziri kuri email nari mfite paswadi ni narayibagiwe nimero ze zagiye uko ntabwo nongeye kuzibona najyaga kuzaka papa nakumva ukuntu arimo arambwira nyine avura aho mbihera nkavuga ati arahita akeka ko ngiye kumuhururira buriya ngakwirirwa nzimwaka ndicecekera nyine kuko izo mfite n'izo nakuye ku ntuze ku ma Instagram yambwiye ko ari iz'akazi utamuhamagara ngo uzimuboneho ubu rero nanze kwirirwa nyimwandikira mubwire ati se wabimenye ibya papa ati wapi kitaye ntabwo mbese duhirwa kuvugana haciyeho igihe kinini cyane so mugisha aho ngaho nari ndimo ndinywera utuzi ndavuga utuzi ariko ntari cyane cyane mbabarire ni amazi nari ndimo ndinywera amazi mbona kasepi zo kuri Max TV hari saa kurikiraho icya cita hakurikiraho n'icyanjye papa wavuga ati mfite ibibazo bikomeye cyane
ndi imyenda amafaranga arenga miliyoni 7 nafi mu Rwanda nambuye ku bantu ba mu buryo bwa Bank Lambert iki kibazo burakimenye noneho irankuru wayimenye ute wayimenye ari ryari mbo irankuru urabona muri salo aho nkorera fitemo radio none ari umusaza dukorana nyine kuri ndakumva makuru cyane ubwo twa turimo turumva urubuga rw'imikino kuri BNB arangije baravuze ati mushyire kuri radio Rwanda niyumvira makuru ndanamutonganya ata makuru wundi wowe umusaza nkawe umva makuru tujya dugira akanga ko gusiririza nyine ukundi ndabiriza bakwa film nasezeranye none arangije ati shyiraho cyangwa mizimo kiraho rero neza nkishyiraho nyimara gushyiraho nayo se nsohoka nibwo Jafet uri ya nimenye ari Jafet ayivuze niba atari Moses nibwo neza nasohotsa avuze ati umugabo umezwe cyane mu mafilime nyarwanda Samusure arimo arataba nyine ntago nabitinzeho nayo se nikomereza ahubwo umusaza nsohoka inyuma ibintu bavuze urabyumvisha cyangwa ntabyumvisha ndimbyumvisha igice ariko simbitinzeho kitega amatwi uze kumva nicaye muri salon ntega amatwi amakuru yose ndayumva bamugezeho naraye muri salo naratuga ati se bigeze no mwitangaza makuru kweri nyine ngiye ukuntu nari mbizi ukuntu yabimbwiyeho yambwiraga ko ari umuntu umwe yafitanye ikibazo ati umuntu umwe ntago yamusaza ngo bigere no muri mutangazamakuru nibwo bavuze nyine ayo mafaranga yose ndavuga ati ntago nanone umuntu umwe yaba muri ayo mafaranga nko nuza gutega iki amakuru nyine no njewe iyo banki ya Rambere ntago nyizi numvaga ko Rambere ari umuntu nyine ati yambuye Rambere numva ati se nk'uwo muntu cyamunyereka koko Rambere ni muntu ki nuko nahise mvuga ati ndabaza papa ati se Rambere dufite ukuntu twahura tukaga mbese tisi y'umuganiriza numvaga ariyo gahunda ndi bumubwira uwo musaza niyambwiye ati Rambere ni banki wa Kigo rye uwo muntu bitebye nuko ngiye navugaga ubwo rero nyine nkibyumva naguvuye mu kantu icyo gihe nirariye muri salo sinatashye buracya nabwo nirirwa mwaho aho ngaho abantu bakabyibazaho namazeho iminsi 2 ncecetse na papa whatsapp ntamuvugisha uwo mumeri niwe wambwiye ati papa wawe ko yambwiye ko nta mesaje abaheruka kubona ko utamuvugisha uwo wazambiya nyine ntibwo agatima kagarutse nyine papa ndamwandikira ndamukomeza nawe mbwa ati nashyizeho utuntu tutwemuje nyine turi kurira noneho inyuma ndenzaho inyuma y'ibi ngibi kiraho utundi twe mu giti guseka cyangwa ati inyuma y'ibi ngibi nyine inyuma yo kurira hari ibyishimo Imana irahari kandi irakora nuko namubwiye yambwiye ati amina kuri hanyuma akomeza kugenda amubwira ati ibintu bimeze neza ntugire ikibazo bino bibazo bizashira wowe shikama ukomere ntugire ikibazo Imana irahari nk'uko wabimbwiye so mugisha uravuze uti nabyo bishye ndi muri salon nge haba icyo cyarambere papa wabwiye urambere nkamubona nkamutera nk'icyo nk'ibyo bera ngwabi kuri tukugira amafaranga uyama turabizi tugira abantu menshi muri sosiyete nyarwanda cyangwa se ku isi yose hari abantu baserezanya cyangwa se aho kugira ngo bihutire gutwara umuntu cyangwa se banyega kigira muri salo abo mukorana umwuka bahise bagira ni uwuhe ngo abo muri salo kuko n'ubundi abenshi uwo mutipe tubana yitwa Steven niwe twari turi kumwe n'uwo musaza abo ni amashumi yanjye ntago bigeze babitinda ahubwo abandi bo hanze ku ruhande babyumvisha iminsi bahita baza kuri saroti yega papa we burya ni umwambuzi nyine barabimbwiraga nkikomeza nkicecekera hari umukobwa umwe sinzi nari ngombwa kubivuga hari umukobwa izina rye uvuga ibyakuze hari umukobwa umwe yaraje arankomeza arambwira ati wowe ihangane barimo baravuga ko papa wari umwambuzi noneho njyewe bacaga bakavuga ati papa ni umujura nibe nawe ni umwambuzi n'ibyo yambuye yabi yarabihawe yaranabyemeye ibaze guca ahantu ugasanga papa wicaye hasi bari kumuhondagura ngo yibye igitoki yaraje arankomeye wowe ihangane komera ntugire ikibazo ndabyumva nyine noneho nanjye akanyamuneza karaza umuntu yabimbwira arambwira ati ejo si kera yaba wowe bamubwira ati nta umenya aho ubwira ageze iki n'ibiki nayo byakubaho ivugira mugisha babigenza gutyo umukobwa araguhumuriza kandi mu bana bo baraguhumuriza baranyega ntibabura papa umwandikira
urama kuvugira inyuma ya kwa umubyeyi buryo ni impamvu yanga kubikubwira ati se umwana namenye ibintu nubwo burire ndabandi kuma cyangwa aragenda gute reaction ye cyangwa se uko yagusubije kwari kuri misoni cyangwa yari yamaze kuyakira kijya gusubiza amaze kumwandikira nyine ngiye nkibyumva nabaye nkumubaza ati sure narabyanditse sure ndayibona message ko yayibonye ariko ntiyayisubiza yayisubiza nanci nibwo nacitse negeze kongera kumwandikira cyaho nk'iminsi ibiri bo mu meri wa Zambia nyinabimba ihe nibwo nangiye kumuhereza ku PMG nibwo yagize gutya aransubiza yaravuze ati nabwo ati amen nta kindi yarengeje yageza kumushotora nyina arambira ati bo muri ibazo ndimo bizashira ejo ni heza kunda kubwira ngo ejo ni heza sinzi ndiba ninsanga ari hazi nzagaruka sindi ejo ni heza kandi ejo ni heza utishura mu byo bwenge ni heza cyangwa sukagira nugira venire nyine gupanga uti njye mu gisha ndi gukora muri saro nkorera abandi ako nyuma y'imyaka ibiri nzagira saro yanjye yanjye ibyo rero nubisetting uzabijya ejo hazaza ariko ndumva ngo uzakomeza muri saro y'abantu urwo witwa kwa mujama nyine hazaba hafi ndumva ngo bwa mbere na mbere yagize isoni uko kugusubiza byumva byari bigoranye nubwo akabiri agira isoni gusubiza amena gusa ariko aratinyuka cyangwa kugira tuvuge ku butwari bwa so hari abantu benshi b'ibigwari bambura bakagenda bakajya iyo za Mozambique cyangwa se za Malawi cyangwa za Zambia bakabura n'abantu babarega bakabihakana kuba so yarageze ubutwara akaza mu itangazamakuru akavuga biriya byose wabibonye ute cyangwa se byakiriye ute mbo ikintu byanyeretse mbere na mbere ikintu byanyeretse nuko utava kwizima cyangwa se ngucika intege ikindi igihe ibintu biri ngombwa rwose kubikora nta kibazo mbo hari abavuze ko impamvu yabikoze hari abataremeye ko ari amadeni koko afite hari abavuze ati uriya mugabo impamvu yabikoze yaragiye Mozambique yabonye izina rye ririmo riribagirana mu buryo bwo kugira ngo yongere ajye hejuru avugwe abicisha muri ariya mayeri abandi bakavuga bati ese uri umustari twebwe turi hasi nacyo twagufasha abastari bagenzi bawe bazagufasha rero ikintu navuga wenda hari ababyita nko kumunyenga ariko njyewe ntabwo munyenga ikintu yakoze nicy'abagabo ikintu yakoze nicy'abagabo kuko niba yaravuze ati ajya kugenda niba yaravuze ati aho kugira ngo ngume mu Rwanda sibyo bigende gutya ibibazo bigwire ndi mu Rwanda abana bazahangayike babona papa bamujyanye nko muri gereza wenda se reka mbe ngiyeho gatoya ndebe ko hari icyo nzabona muri bira bihugu by'abaturanyi aragiye ageze yo buzima buranze abonye byanze nta kundi yabigenza nta handi ho gupfundikiranya afite arabikoze bira rero ni iby'ubutwari buranye nahazabonera inshuti n'abavandimwe ndetse n'abanzi niba yaragendanye n'abantu igihe kinini yagira ikibazo nk'iki ngiki anamwandikira ntamusubize icyo gihe azahita amenya ko na mbere hose bagendanaga bitewe n'uko ari cyamushakaga ahangaza ahabonera inshuti ahabonera n'umwanzi ni ibintu by'agaciro cyane nyine ibintu yakoze ibyo ngibyo ubisubije kubera ikibazo nkubajije ariko ni uko ubwawe kubwawe nka Mugisha Ernest umwana wa Karis Ernest kuba uwitwa Samusure mera nkuje ku ruhande gato azo mwitangaza makuru agasaba ufasha ngisimbita gusabiza aragita gusabiza akavuga se nyikunda kuza agasaba ufasha kukaremerewe wabyakirite wowe noneho ubwawe mbo mbere na mbere nkibyumva numvise ko ari ubucucu akoze umvise ko ari ubugoryi arisebeje nyine njye niko nahise mbyakira arisebeje ariko nanone nyuma nje kuganirizwa nsanga ikintu akoze nkurikiranye n'ama comment abantu bagiye batera ku biganiro yakoze nsanga nanone ni ubutwari kuko aho kugira ngo yihere aheranwe n'agahinda agere naho noneho bimurenga ajye mu kagozi tumubure basi reka bamuvuge nabi tumureba nge mbifata nk'igikorwa cy'abantu b'abagabo yakoze n'ahari hose abyumve nubwo ari mu bibazo yishime yumve ko ubuzima bukomeje nk'uko ajya abimbwira kandi ejo ari heza ikindi imana irakora abavuga n'abareke bavuge akantu njya nkunda kuvuga ngo ejo si kera kandi bucya bwitwa ejo uyu munsi ni njye wari kejo ninde samusura ahantu hari yumve ko umwana amubwira ati komera rwose yamukomeje sinange gusa mbivuze nyine kwa ko wenda ari njye wabonetse ariko mbivugiye n'abana be twese turakomeye
tumeze neza nta kibazo twabigizeho yumve ko kandi tumukunda tumuri inyuma ntabwo tuzamuterera mama wawe atiki rero nawe kuri ibyo bintu papa wawe yakoze mama we nyine nge gusi we abivuga nk'ari joke ariko nge mu biya ikintu kiri serie mbifadi iyo niyo nkubwiye ikintu nkabona ubivuze wisekera nk'ari joke niyo wawe unsebya mita mbifata nk'ari serie niyo zari joke mama iyo mbimubwiye papa meze nabi wenda ya niyo mubwiye ati nguriza ibiceri ibi n'ibi bijya bibaho nkamuguza akahita ambwira ati papa wawe muhamagara bari bubigukorera namubwira ati papa ari mu bibazo tereka reka n'amabeshyo nta bibazo afite we mbeshya nta n'amafaranga mfite nyine ubona ari nige yigeze kumbwira ngo umpeni numero ze muserereze rekada ego kwambwiye tumpe numero ze yahise agura touch icyo gihe mama yine byahuranye nuko yari yaguze touch ari kuri WhatsApp ngira tumpe numero ze muserereze reka muserereze turasaba gute mubwire ati nyine yabati mubwiye ko byarakuyobeye byaragucyaha ati uho niyurutseho nuko ndambwira ati ndaza kuzigwa ariko ntazi namwaye nyine agakomeza kumpatiriza ndamwihorera bamwe rero bati media yose mumfasha amasura ari kubonyesha ati miliyoni zirindwi ntiyazibura ati niyagurisha cyane adafite inshuti ze zayamuha ati ahubwo ashaka kugira ngo ashinge indi bizinesi ibyo wabyumvise ibyo narabyo cyane ko bavugaga ko ashaka kongera ko izina rye rizamuka baravuga ati buriya arashaka kugaruka arabona nagaruka akongera agakina ntawe uzamukurikirana se tireka mbanze nshake imitwe nkoresha ngende nsubire mu gihugu cyanjye izina ryanjye rikiri hejuru ariko nanone nkibaza nk'abantu bafite ubwenge ni gute waba ushaka izina ryawe rijya hejuru ukisebya ibyo bintu bibaho nuko ngiye natekereje nyine hari nabo nagiye mbisubiza ku makomenti nagiye mbona ejo ushaka utimeri nawe ugasubiza mu mayo cyane rwose nawe wamuje nawe urakabije nyine ngiye na muri komenti ugasubiza abantu batutse bako nabo umuntu yamuvuze yambwira ati se wa muntu we iyi siko nta byawe kirimo watuje ntambwira gutyo nyine benshi ari nabo twaganiriye sinzi niba ari kuri ura mutipe nago nziko uriye uba hanze bakoraye ikiganiro ari hanze wamuvuzeho mukanya uba hanze umutipe w'inzobe ufite bakoranye ikiganiro bwa gatatu ndaketse n'atari bwa kabiri hari Tizo Kasiye kuri Maxi akaba cita akaba twebwe ku Rugendo TV ndi bakoranye rumuzi kwizi ndi muti ntabwo ni uko ukuntu yitwa abahanze uwo muntu ze numvaga nkaho nyine Dumba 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 rero nyine hari umuntu wateyeho comment twagiranye ikiganiro nge n'uwo muntu dusa nkaho turi guterana amagambo nyine mwambwiye nasanze yanditseho ati wa mugabo we ugize gutyo utaye abantu uribuka ko hari umumeri wigeze kumuserereza ko ngo yamutanye abantu ugize gutyo utaye abana wumvaga ko byakugwa neza none utangiye no nyine ubona muvugane namubwira ati se abo bana urabazi ubundi ubwiwe ni iki ko bahari ni njye yabimubwiye ubundi ubwiwe ni iki ko bahari ubwiwe ni iki ko uriya mumera atishakira agahiti arambwira ati wowe urinda mbaza gutya mvuga ati si ngombwa nanjye nyine mbibonye mu kiganiro nitambuke ariko ibintu biri gukora si byo wenda nawe niba ari no kunyumva abitereho komenti ariko twavuganye hafi nk'iminota icumi ariho mbaza ngo ubundi ngo wowe urinde nkamubwira ati si ngombwa kumenya ariko uriya mugabo ari mu bibazo niba ufite umutima wo kumufasha mufashe niba ntawe ufite kandi kice kawituriza byarangiye kumenya se wapi byarangiye ngiye ndetse nyine akomeza kumpatiriza ati mbwira urinde ntiko kuri ntuze ubundi kuki utashyize ifoto kuri imeri yawe ngo mbanze nkurebe mbenye ngo urinde ndamwihorera ufite icyizere wowe soko azagaruka ra ngiye icyizere ndagifite cyane kirangano ni mirongo itandatu ku ijana hasi iyo mirongo ine irajya he iyo mirongo ine nyine uko umunsi ugenda kuko ntibimenya ko ibyo byamubayeho bitewe n'uko mbere yaho yari amaze igihe ambwira ko ari hafi kuza noneho nta n'icumi nari mfite yuko azagaruka ariko kuba bugenda bucyabwira anganiriza nkumva ameze neza bigenda byongeraho icyizere cyiza nyine banki ya mbere mu rwanda ntiyemewe yaraciwe papa wakora ikiganiro ahantu hose asaba ibaze iriba kuba ati mumbabarire rwose nabikoze ntabizi ntuzanamfunga ntabwo ufite ko papa washobora kuza agahita afunga wenda ntabwo nzi iby'abantu batekereza nyine abo bashinzwe izo serivisi izo gahunda ariko ku giti cyanjye ntabwo bafite bw'uko azafunga ntabwo bw'uko azafunga bafite rwose nzi neza ko nazahubwa ibintu bizagenda neza
ukene bashumba bavuga ziriya nyine umva ngo ntabwo ufite nta nabwo uravuga uti papa za byose za byarakemutse nta mpamvu yo gufunga kabisa cyangwa se nge nta kibazo mfite nzi neza ko nazi ibintu bizagenda neza niba ari makuruta kongera akayikina abakunzi bayo bakayibona nzi ko naza byaje reka twikoze ku mpano ya gatoya ubu nkubise akantu gato ndaje hari uhita akantu gato ku mpano yawe cyane umwirinde abakeba gukeba ariho Yesu hari indirimbo nkunda cyane ya Masamba ngayita ngwino reka nkaririmbe ngwino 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 mama ngwino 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 ubatse bose ngwino ngwino ubatse bose ngizire bwiza bwuzuye uburyohe ngwino mutese igikundero cyiza nzagutetesha bitinde yehe ireka mbabwira gakuru keza sinzozi ntarose ni mpamo rwose itwahuriye butari wabo yehe naramubonye yicaranye n'abandi ahagurutse asezeye ubwo nge nshira numva binyanga mu nda ndamuherekeza yehe nari namwe ndende ndamwegera buhoro ni nkundira nkubwire umutima utaraba naho ndabona ubwiza nk'ubwawe yoho ngwino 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 mama ngwino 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 ubatse bose ngwino ngwino ubatse bose ugahunga ako nta gaki iyo bayita ngwino ya Masamba ehe sasa ntaga cyangwa ngira ngo iso tuba tumushyire ku ntebe samusure dushaka kunyumva udakarire tujya kugukura ku mugati tujya gusohora abageni kabisa mfasha dusohora abageni mu ndirimbo zisohora abageni dusohora abageni umugore wa piyoni kamusohore kabisa umunshyikiriza umunshyire mu maboko samusure nashaka we Mozambique rwose twagiye ngaraje munyurarembo warezwe neza arirwa n'abamubyaye bamwishimiye bizihiwe yehe ko yahanuwe na nyirasenge akamutoza gusenga amasengesho akayamusiga akayamusasira yemwe yehe ngaraje munyurarembo we haye yaje we araje yogaheka we araje umwiza wariboye yewaberewe no gucunda amata iye yaje we yewaberewe no gutereka araje umwiza wariboye yewe yanze guca ibikari we haye yaje we yewe yaje aherekejwe n'umuryango araje umwiza wariboye yaje nyamuseka zigashoka we haye yaje we kandi yanga zikarumanga we araje umwiza wariboye niyo wazenguruka ukajya ku isi hose naho wasanga iyi nyambo y'icyeza jaraberewe dore umugeni mwiza n'umusanganirwa jaraberewe dore iyi nyamibwa mu bakobwa bambaye urugori
itambuka neza shongorewe wisangira wa w'Imana yakureme yarajara jara jara berewe doro mugeni mwi izatumusanganira rajara jara jara berewe dori nyamibwa mu bakobwa yamba yurugori. Okay. Sasa bwo kabisa. Iyi mpano rero. Ukomora kuri so ni so bikwigishije byagenze gute? Sasa ni papa yigishije ko Imana ivukanwa. Imana iravukanwa ahubwo niwe nkuraho imbaraga. Urukundo rwawe rwavuye sasa none ni papa wawe. Ndakubwira ati mwana wanjye mugisha nyamara ushaka bakugira ibintu birimo akantu byagenze kugira ngo bikunde nabikore. Mbo. Kubera kumubona kenshi cyane abikora kandi nanjye nkabyiyumvagamo byamaga motivation yo kubikora nkabyiga koko cyane ko namubwiye ko mbishaka kampa igitabo kirimo amazina y'inka ubu ndagifite mu rugo amazina y'inka ndayigo bihagije urumva rero niwe mbukuraho cyane harya amazina y'inka niyo bita amahamba y'inka ari amazina hari n'amahamba atu hose ugiye kumbonja bonja ku mazina numve se musubire bari byaye cyane noneho ufite namugumisha hari ahantu hari urende gumayo n'amakuru tuyidusigira hera ku mazina amazina y'inka zirimo rwanda mizivu z'icyume gobetse kirire cy'impundaza rwacyoko cy'intwari meta nini kirangirire bite cyariho kimanzi kazisumbya ni kirere ikaba igihome cy'imfizi batazabona mu kirushya ni yakigeri cya mutara baterekeye ingeri n'ingabo izatungwa na miba izi ninyanga muteye impungaro zimeza mbuga yanze kuba imburira gihugu ibuguza n'ingabo z'imwimi nta irimo rero rugendo batihamagara rugagaza avuze urwamo rw'amakombe ntawe kiro rwanda mizi nyambo z'urugero rwiza zirimo rwogesha amakuza goma amahamba kubaza nyuma ngicyaminka cyampende cyamenyongo nakungura ingende cyamumugeni cyanjyana rega none icyame bihogo nawe urakwiriba ye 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 darenga birorurira mu ruhinga rwa giharanga birotse urugamba mu rugarama rwa remera igisozi gishyimpinga bakirage yamabega dore burya nkunda ngabimwe yica abagoma ahubwo ikaremya abagabo ikaremereza n'abari mu ruhimbi ngabo yanze gukamwa n'abana ngiragomba abagabo yanga batutira batongana ngo ntibaturane yaraye yanze kuryamira ikibero ngo batayibone ikibero igasangura ayewe ariko abahungu nabo urakasa mutwe bavuga n'abasore bogeze imipira so ibingibi ipapa wawe amaze kubona akabona umaze kugira impano nk'iyingiyi idasanzwe akubwira iki yamaze kubibona mbo ni ukuvuga ngo nk'iyo nakoze nk'ikiganiro nkabikora kumva biri kugenda neza cyangwa se nagiye nko mu bukwe bakamuhamagara ati umuhungu wawe akurenzeho ahita nta papa ubundi sinzi ntagakunda kuvuga amagambo menshi nicyo kintu muziho iyo nyine ari nigiye mubaza nk'ikintu namuhaye mesaje hafi igitabo kansubiza akajambo kamwe kogine kogine nkaba namubwiye ati dore mfite ibi ngeze kuri ibi ngibi nzi ko wenda ari bumbwira ibintu byinshi angira inama agahita ambwira ati ni byiza byonyine nyine yambwiye agati komereza aba bizaza hari namubwira se ati umwana bakurenze bakamuserereza gutyo wenda hari abimubwira simbizi ariko nawe niba abimubwira ntabimbwire yaba ari amakosa ngo nshyiremo n'imbaraga none gusa icyo nzi nk'uko mbikora neza ku rwego rwo hejuru ntago mbizi cyane cyane ariko ndabizi cyane urabizi cyane ariko ntubizi cyane cyane ariko wa muhungu nawe uriyemera ukuntu niko uzi kuri muri abasore birata ibigwidi oya ntabwo njye nirata wivuga ibikondi uri imparirwa kurushya cyane rwose nyamugenda mu b'imbere si ngenda mu b'inyuma n'ingi nyambo yagiye nanjye ndi umugabo ku rugara rw'inkondo mu rugamba rw'abagabo ndigishwa aho ngaho nanjye ndi ku rugara rw'inkondo oya aho ngaho sinjya nsubira inyuma ugenda mu b'imbere aho ngaho aho cyane ngo ni gatoto kandi abateze natigaye zagatabaru ndagashaka ashaka ndagashyira amana na teni muvumura avumera umwamba nyuma n'ayandi kumera munye ntwari kera ari akagabo ni uko ni uko gatobotobo kandi abateze nateganiza ndagatabaruka ndi umuhungu muto ndi umuziragunga nanze guhunga iwacu twaraye ubusa ntugahunga ugomba gushakisha wari cyane rwose ntabwo usore kukureba ahangaha yifuza ko
ari amafaranga yagirwaho n'ubwo ntaragerwaho n'icyo babwira abantu badukurikiye bose bifuza gufasha Samusure hari abashobora kutamufasha bavuga batera abantu twabonye bavuga ngo ni ubuteka mutwe cyangwa se n'iki n'iki gira ikintu ubwira abantu badukurikiye bose sanga ku rugendo TV mbo ikintu nababwira buriya umuntu uvuga ukuri no mu maso yabigaragara n'umuntu uri kuvuga ikinyoma hari inyunga bashakaho nabyo yabigaragara buriya nk'abantu tugira umutima wo gufasha nyine dufite uburyo twayibonye tukibonera video tukimara kumva ikibazo kiwe uburyo bivugamo agahinda bivugana hari uvuga ati n'ubundi ni umukinnyi wa filime ku bya actinga ntago byamunanira agira ngo ayadushakemo ariko ngiye ikintu nababwira Kalisa ni papa nzi neza ko nta kintu yigeze ampisha ubwo rero ibyo avuga byose ni ukuri umunyarwanda niba ufite umutima wo gufasha umufashe kandi niba nta nawo mugira inama niba n'uwo mutima w'inama utawufite icecekere kumusesereza cyane bigatuma afata n'indi myanzuro atatekereje ubwo rero zira comment ngiye ikintu nazivugaho ziri kuza zimusebya zimuharabika cyane abantu bari kubikora n'abagira inama yo kwicecekera bakituriza ntawumenya aho bwirageze bucya bwitwe ejo uyu munsi ni ngiye ejo ni wowe mu gihe ntujye ukumbura papa wawe mu minsi ya mbere agenda naramukumbuye ariko uko ubuzima bwagendaga bungora nkaba namara n'iminsi ibiri ntamutekerejeho ndimo nditekerezaho ukuntu biri bugende nijoro ukwezi kuri hafi kuzura kw'inzu byatumye mbifata nk'ubuzima busanzwe wa mugana Madrid Black se yari gukarandura rwose reka reka ibyo gukumbura ntibigende ntibihoshe pe uti hoshe bizi nyine azinyuma ubutumwa ni butatu nshaka kugiraho abantu bakurikira ubutumwa kuri mama wawe nihugiye tera kare kuma stare sasabiriza ara yavuze kera ati ko nahoshe utahubwo mpa nimero y'umuserereye first of all heza ubutumwa mama wawe mbo ababyeyi bameze nka mama namuvuze mu bishukuna ameze we yabivuga nyine kuri we hari abasanga bayumva nka hari joke ariko ngiye nanone mbifata nk'ukuri kuko ikintu abari guteraho commentaire anatebya kiba kiri seriye ngiye mfata nkaho rwose aba yabitekerejeho ababyeyi bameze nka mama rero rwose mwihanganye mucishe make bacishe make umuntu nyine umuntu isi ni imutegeka ahi mujyanye ajyaho ngo rero ikintu nababwira mama cisha make n'abandi bameze nkawe mucishe make mbese ikintu ni cyacyo ubutumwa kuri Chita Magic mbo Chita Magic ikintu namubwira sinzi kuba ndahangaha ndakeka niwe kuba naragiye ahandi hose ndakeka niwe Chita niwe wicara avuga atari ko niba ucecetse niba wenda izina Samusure itakiri kuvugwa reka basi yavuge mugisha akira kuri YouTube channel yiwe gusa mbere yaho hari indi nayo nabanje gukorera kuri Kiroso Empire sinzi niba yizi inabanje kugikoreraho kitarambwira ati ngwino turebe ukuntu bazazamuka ubwo rero abantu bameze nka Chita bagire hejuru Imana ikomeze baheze agire wa mugani wa Orega ati heze agire henze so ubutumwa kuri Kalisa Ernest papa wawe Samusure Kay Makuta mbo kintu namubwira niyihangane akomere kandi sinatinya kubivuga ndi mukuru iyo arimo aratanga ubuhamya arimo arasaba imfashanyo hari akajambo arenzaho sinzababera imbwa kari akantu nyine umugabo n'urindi ijambo angera bisubiremo no gukoresha ijwi ryo hejuru aho kantu akunda kuvuga nyine hari ukuntu avuga ikiganiro agisoje agahita avuga ati kandi sinzababera imbwa niba koko yarabyiyemeje umugabo n'urinda ijambo akarinda n'isezerano ntazatubera imbwa nyine nk'uko abivuga icyizere ndagifite se ko atazabasha icyizere ndagifite nkurikije nyine mesaje ama icyizere ndagifite kandi nzi neza ko biri kugenda gake gake hari n'abantu duhura bafite umutima mwiza duhumura papa wawe turimo turamufasha turebe ko yagaruka kuko dukumbuye Makuta ubwo rero nanamwisabira naramukaje Makuta rwose izakomeze kandi mfite sinzi ukuntu nayivuga nyine mfite intumbero zo kuzabona ishyura amafaranga niyo nizera Judith mu mwanya wanjye bumva mu gishyi binakubwiye kabisa mfite nyine mfite intego yo kuzayikinamo cyane ko agihanye najyaga mbimubwira atari ko waziyunguje ariko kubera nyine
abasore ari giye tugeramo nyine narayimubwiraga kamera ngo tuzareba ariko nyuma yamaze kugendera nibwo namenye ko impamvu atansubizaga byaturukagaho narayimubwiraga umunsi wa shuti sinirirwaga mu rugo nabaga nigendeye nanjye mu byanjye ubugiye ari kwandika sinamwegeraga ngo mubaze ati se bimeze bite wapi yandikaga nibereye mu byanjye muri telefone nacomotse nagiye mbese uretse kuba namugeraho bari nko gushutinga ariko nanjye wazakize muri makuru nambivuye niyo nda nsanze ari kumwe n'undi muntu bari nko kunganyiraho ati si yanze kunshyira muri makuta kambwira ati mugi tuzareba nyuma rero amaze kujya nibwo namenye ko yarantestingaga kambura nta mutima nabishyiragamo nyine nabivugaga ku magambo gusa ariko naza noneho nzamwereka ko mbishoboye basi ngiye ko nzagira muri makuta so njye nakunze impano yawe rero ongera umbonje urumva akantu k'amahamba mbona ubusezere ngimbibi we ngimbibi bayijyanye mu isoko ryategeri kuyigurisha amafaranga bayihaye 70,700 imbibi irangira yagaramira agaruka bayijyanye mu isoko rya Nyanza bayiha 970,000 imbibi iremera iragurwa dore ko abari aho bose bakunda inyama bwangu bayizereka mu gikari batyaza ibisibotse birayo imbibi yigira inama yo guca ikizirika igika kirazamuka yibaruka umutavu ihuye n'umugabe kazi iti nyamuneka we uranyobora utanyiyibagije unyobore mpabuka na rukingo haruguru kwa ruremesha iyayiyoboye atayiyibagije ihuye n'abagabo bapfukamye kuyirasira apfukamira baramya bayambi kuruti ku rusumo bibi we mweze ukuri gutsaye unakunze kuba ntasinziriye nawe urashinyagura nasinziye ndi umugabo ngukomeze inyegeze zirimo izikamirwa abana zikunganira nyina zirimo izikamirwa abasaza zikabarinda imenkanyari zirimo izikamirwa abakecuru zikabarinda gususumira zirimo izikamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa zirimo izikamirwa abahungu we yeye zikabarinda ubugambo dore ko nta mugabo winjajwa yewe gakira zira kikazerereza maze nanjye umusore wazinyweye murambona ndavuga bikambera igikara cyanjye kikabahumurira ndatambuka inzovu zigahunga ubutaka bukiyasa ibitutu amabuye agaturagurika n'abagerageje kunyegera n'abahuha n'abegereye nabona igihugu kibabanya gito maze ubundi nkababwira nterega n'imihumure yari imirindi y'umuhungu wa Samusure umusizi usiga bagasigara basiganuza basigiye n'abasizi dusangiye isaso n'isano bagasaba urusabye amahoro meza amaze nuko bakabona gutuza utyo ubwo se urubiye tuza ako kantu mfunyikiye ko maze rero ni umusore wasa nk'umusore usiga abasore bagasiga yakoze amasaha hari imana itari ariko so guys reka nshimire Mugisha Ernest uradusanga ku Rugendo TV babwire ngo ushaka gufasha Samusure nimero ye nongera nze nyinshi bakubitireho mukomeze umufashe na Mugisha impano ziri mujya mu mihiro akabyo ubukwe ndi kubona yamaze kuba ingimbi ntabo yaza akabwira ka nimero ke nakundaza aho gashyiraho abantu bakeneye kumutura mu bukwe bamumutumire njye nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga Katero Katabwa ari insorosa ashimwe pfundi mashura project PZ sombrero yo boya dano nari kumwe na Mugisha Ernest Rofis do Kais Ernest Samusure ek ay makuta wakoze cyane Imana igu Mugisha muhungu wanjye tusangire kandi ukomereze aho ntagucika intege cyane never give up yes. Субтитры сделал DimaTorzok